Episode ya kane twayirangije ubwo uyu mukobwa Betty yafungaga amaso akongera kwisanga aho ahurira n'iyi roho cyangwa se uyu mukobwa Suki wapfuye ariko roho ye ikaba igumye hano ku isi. Sasa yageze ahanga habaribonanira barebana amaso ku maso. Roho imureba cyane. Betty avuga ati none se umubiri wanjye rero winjiramo ukawufata wose bizaba bisobanuye ko nzahita mpfa. Ngo iyi roho ikinjira mu mubiri wa Betty ikawufata neza cyane, Betty akaba atakiri ku giti cye. Umukobwa Suki aramusubiza ati cyane rwose nuko nguko bimeze. Possession iri furu cyangwa se kukwinjiramo biri furu ku buryo ngiye gukontrola umubiri wawe bizafata amasaha ariko icyo gihe nyuma uzahita upfa mu gihe kitarenze byibura isaha. Betty agira ubwoba ati none se nta bundi buryo byibura bwaba buhari umuntu yakoresha. Roho izunguza umutwe ivuga ati none se urabona hari ubuhari. Umukobwa avuga ati ni njyewe mama agira gusa cyangwa se ni wowe wa nyina wenyine nta kindi mama we agira. Umukobwa amureba ahubwo ati njye nta mama nagiraga. Betty arabyumva nyine abona ko nta yandi mahitamo. Sinzi idiro barimo gukora hano ngo uyu mukobwa iyi roho iri kuvuga ngo byanga byakunda ikorere possession mu mubiri wa Betty cyangwa se imwinjiremo. Noneho Betty akamubaza ngo nta kindi kintu cyangwa se nta bundi buryo buhari ngo byakorwamo ibyo bintu runaka bishobora gukorwa. Betty avuga ati oke ndabyumva noneho ndibuze kubikora aho kugira ngo iyi roho imwinjiremo ikore possession Betty ape ngo ibyo bintu iribuze kubikora. Ati nindukurikiyeho gupfa nyagasani. Hano ku ishuri hamwe basanzwe biga nyine mu kigo cyabo hari uwaje arimo kuvugiriza avuga ati na bintu bimeze neza. Wa mukobwa Betty ahitamo turuka inyuma avuga ati nyakubahwa umugabo ahagarara ahangaha ni wa mugabo Ajayi umwe bari bibye cyangwa se wa musore Hex yari yibye ibizamini. Betty azavuga ati nyakubahwa Ajayi mwarimo avuga ati Betty bitese ati nisawa meze neza ati ni gute nshobora kugufasha. Betty mu masoni menshi ati nyine nkubwije ukuri rero nyine mu ishuri hari ibyo ntibukaga cyangwa se mu byo wigishaga hari ibyo ntumvaga rero narindimo kwibaza niba ushobora kumfasha niba wamfasha byibura iyindi nshobora kugira ngo iryo somo mbashe kuryumva. Mwarimu ati oke urishuwa se noneho urishuwa ko udashaka kubaza inshuti zawe byibura ngo abe arizo zibasha kugufasha. Umukobwa avuga ati oya nyine wowe uri mwarimu rero ni wowe wanyigisha neza cyane. Ajayi arabibona vuga ati oke ati urabizi ejo uzaze muri ofise yanjye mu gihe kiri furi cyangwa se kwakunda abanyeshuri baba batari mu mashuri n'abarimu noneho ngo azamuhereza ingero zimwe na zimwe bya ririya somo agomba kwiga. Umukobwa Betty avuga ati cyane rwose nzaza. Mwarimu avuga ati oke Betty avuga ati rakoze cyane amumwenyurira baratandukana ahangaha amubwira ati urisanga. Bamaze kugenda umukobwa Betty ahindura isura areba na uyu mwarimu asubira inyuma. Mu gusubira inyuma kubitana na Hex wari urimo kwitegereza imbere bigaragara ko ibibereye hano byose abibonye. Umukobwa arikanga avuga ati Betty ndabibonye ibyo wari urimo hariya ndabibonye. Ati ni ryari wowe na Mr. Ajayi mwabaye inshuti cyangwa se mwagiranye umubano wo kuba inshuti twagatangiye. Betty avuga ati ushatse kuvuga se iki niba icyo urimo kuvuga njye n'umwarimu wanjye uriya. Hex amureba ati wacyo nta kibazo ati nase iriya assignment nyine ya script naguhaye warayikoze. Bava ahangaha babiganiraho avuga ati cyane rwose narayikoze kandi warakoze cyane kukuba warampaye assignment nguhaye ikaze muri episode y'uyu munsi yaroho yatakaye ya gatanu. Reba hano hasi ukande ku ibuto ya like niba utarayikanda ndetse na subscribe niba utarakandaho kuko ibyo bigufasha ubundi iyo wakanze kuri subscribe kugira ngo buri kantu kose dukizeho yaba ari iyi video n'izindi nzajya ngenda nkora inshyashya n'izisanzwe ugahita uzibona bitakugoye. Nimero ni 0788 2587 88 tugahita tujya twiganirira cyane cyane kuri WhatsApp cyane ko izi mbuga nyine ariho tuba twibereye. Isazi itagira umujyanama ikurikira umurambo mumva byatangiye umukobwa Betty avugana na roho avuga ngo nutabikora ndaguposesinga. Bikurikiraho uyu mukobwa Betty aza abwira nyakubahwa Ajayi cyangwa se uramwarimu Ajayi ngo ajye kumwigisha cyangwa se arimo kumutereta kugira ngo azajye kumusobanurira isomo. Ku rundi ruhande tukumva Hex avuga ati none se ni ryari wowe n'uriya mwarimu Ajayi mwatangiye kugirana ibintu by'umubano bigaragara ko batari bawubanye bina ni ibiki reka turebe uko byifashe.
hari inkuru nziza cyane y'urukundo yitwa Umukazana w'ibanga. Rwose nashishikariza umuntu wari wese kuba yayireba. Iyi nkuru ndayishyira hano inyuma aka ka episode karangiye, ku buryo uri buhite ukandaho ukajya kuyumva. Ni inkuru nziza cyane yitwa Umukazana w'ibanga, iri ku yindi channel yacu yitwa Imirasire TV Stories. Iyo nkuru nigucike, sasa tugaruke hano ku ishuri. Wa musekirite Sabaro yibereye hariya mu kazi ke, ako kanya wa mukobwa Amina uvukana na Jackson atambuka hariya, ahita amuhamagara avuga ati wagudu wewe bimeze bite sha bimeze bite? Umukobwa aramureba. Sabaro ahita ahaguruka agenda amusanga, amureba n'umujinya mwinshi cyane. Barahuye atangira kumukwena ati Sabaro ntabwo nari nakubonye, Sabaro uri invisible ntabwo ugaragara. Ariko umukwena kwa kundi nyine twabonye cyagiye ubwo uyu mukobwa yazaga kumuvugisha uburyo amubwiraga ngo ntabwo nyine yari yamubonye cyangwa se ngo inshuro yanyuraga ahangaha ntabwo yamushishikazaga ku buryo yamubona. Sabaro uri invisible, Sabaro uri umuzimu, ngo niyo mpamvu ntagusuhuje. Ati none se aka kanya ntabwo urimo kumbona ku buryo udashobora kunsuhuza? Umukobwa yari yitambukiye n'ubundi nk'uko yatambukaga mbere. Nyuma ya mbere ya cya gihe uyu mukobwa aza kumureba cya gihe, umukobwa ahita avuga ati Sabaro umugoroba mwiza cyangwa se nyuma ya saa sita nziza. Sabaro avuga ati oya, ibyo byo kwisuhuriza cyangwa se byo gusuhuza byigumanire ku giti cyawe, ibyo birakureba. Wagakobwa we umaze iminsi uri gushyira uriya musore Hexi mu bibazo bitandukanye cyane muri iyi minsi. Ava mu kibazo kimwe ajya mu kindi, ava mu kibazo kimwe ajya mu kindi. Uriya musore Hexi urimo kuvugaho nta nubwo ashobora no kuba yakwica n'isazi. Yino sazi bitatsatse ntabwo ashobora kuyica. Tureke ibyo kuvuga ngo uriya musore yakwica n'ikiremwa muntu. Umukobwa avuga ati Sabaro ni gute uri shuwa neza ko Hexi adashobora kwica umuntu? Uriya musore ririya joro yari ari hariya hariya biriya byabereye byose. Sabaro amureba ati oh, iryo joro yari ahari. Umukobwa avuga ati cyane rwose yari ahari. Ati Hexi yari ari hariya aho byabereye. Ati nanjye nari ndi hariya byabereye. Umukobwa yikiriza ati uko siko bimeze. Ati none se wa mukobwa we wowe ni iki wari uri gukora hariya byabereye n'ubundi muri iryo joro? Iyi ni ingingo Sabaro nuko atubona ameze nk'umuntu nyine wagira ngo ntabye, ariko kano kagingo karumvikana. None ko twese batatu twari duhari ni nko kumbwira ndi twese bazadukeke ko twishe uriya mwarimu. Umukobwa nyine atangira kurya imenwa avuga ati nyine nari nibagiwe, nari nibagiwe assignment yanjye, noneho nyine nari ngiye hariya kuyitora, nari ngiye kuyitora. Sabaro amureba ati wari wibagiwe assignment yawe? Ati okay nta kibazo, okay ibyo nibyo, ibyo nibyo koko wari wayibagiwe. Ati none se ubwo detective yabazaga ibibazo ari kubaza abanyeshuri bose bagiye batandukanye, ni ukubera iki utamubwiye ko ngo wari uhari hariya? Uvuga uti detective njyewe nari mpari hariya kuri assignment yanjye ngiye kuyireba, noneho nibwo nari mpari hara mu kigo, ubwo nicyo cyari kinzanye muri iki kigo kugira ngo nze kuyitora. Kuki utigeze ubimubwira? Wa mukobwa kuki utabivuze? Umukobwa ati nyine naribagiwe, narabyibagiye kubimubwira. Sabaro ati waribagiwe? Umukobwa ati cyane rwose. Ati reba wa gakobwa we. Sabaro birajagura ati muri iki kigo ni njye nawe kandi ndimo kugucunga, ndimo kugucunga kandi ndabizi ko ibyo birenge byawe n'ayo maguru yawe atari inzira karengane cyangwa se bitari inosa, kwa kundi umuntu aba ari umwere ngo amaguru y'uyu mukobwa n'amaboko ye arabizi ko bitari ibyere. Umukobwa amureba. Sabaro avuga ati voyo hano, egera hino se, egera hino. Umukobwa aramwegera ati egera hino se, egera hino. Ati none se uri shuwa neza ko atari wowe wishe nyakubahwa? Niki? Umukobwa ahita yikanga avuga ati ah Sabaro yaragize ngo ajye kumubwira akantu ka danje. Ati Sabaro uyu mugabo avuga ati nyanyanyanyanyo, wa mukobwa we ntabwo mwizera, rero amaso yawe arimo kugaragara nk'umuntu ushobora kwica igiturage cyose. Tureke ibyo kuvuga ngo noneho kwica umuntu umwe, ngo amaso y'uyu mukobwa agaragara nk'aho uyu mukobwa ashobora kuba umwicanyi akaba yarimbura igiturage cyose. Umukobwa yavuye ahangaha avuga ati nca ndakwinginze, ndakwinginze reka nigendere mu mahoro. Sabaro ati reba kano gakobwa ndimo kukavugisha kakagenda sha ntarangiza kukabwira. Ati ariko ntabwo nkurenganya, wa mukobwa we ntabwo nkurenganya, njyewe ndenganya papa wanjye ngo papa wa Sabaro wamubyaye. Ati iyaba papa wanjye yari umukire, iyaba papa wanjye yari umubiliyoneri ntabwo nagakwiriye kuba ndi umusekirite ahangaha muri iki kigo, ngo nibyo arenganyiriza papa we. Sabaro noneho sibizi ngo ntabwo arenganyira mukobwa, arenganya papa we ngo kuko papa we atari umukire bigatuma Sabaro aba ari umusekirite ahangaha. Ati njyewe wagaraduwatinze muri iki kigo ndi muri first class.
First class na graduate nzanga ndumuhanga kurusha abandi none aka gakobwa ndimo kukavugisha sha karangiza kakantambukaho nkaho nta kibazo bitwaye ati sinkurenganye wa mukobwa we sabara nyina ari muri babandi twese twese twize noneho bikanga ibyo twize nyine nama diplome tukaba tuyicaranye none ageze ku rwego rwo kuba abitonganya cyangwa sije hari ikibazo abibana mikibazo akabateye sinkurenganya yarebye ku ruhande reba abanyeshuri tushamo nima gukora icyonga mugende mwishuri mwatu kende mu ishuri ryanyu sabara nyina cyitwa umutekanaga simvuze byose kado kado karansekeje kurundi ruhande wa mukobwa Betty yaje hanga mu ishuri arije kureba wa mwarimu Ajay amubwira ati nyakubaho nkuzaniye ibiryo byawe ukunda amumwenyurira nyagasani Ajay yavuga ati wow nukuri unzaniye ibiryo bya saa sita Betty azunguza umutwe yikiriza Ajay yabifungura ati wa mukobwa we ni gute wamenye ko bino biryo ari ibiryo nkunda umukobwa ati nakoze ubushakashatsi bwanjye ndabimenya nyagasani kombe cyagihe umukobwa Betty aganira na ya roho cyangwa se wa mukobwa suki wapfuye ati none se niba tugiye kubikora rero turi bubikore mu buryo bwanjye nyagasani umukobwa amwitegereza cyane cyangwa se yiroho ati icyo bisobanuye nta bintu bya drama nta bintu bya violence cyangwa se guhohota ndetse kandi nta gucokinga abantu cyangwa se gufata abantu mu majosi nyine ukabaniga ndetse nanone noneho ikirenze nibyo ngibyo nta bintu byo kufata amajosi y'abandi ukayasinaping gusinaping ijosi ni kwa kundi umuntu mujye mubona mu mafilime agafata ibiganza bye akabifatisha ijosi agakaraga akarica cyangwa se akarikenyura ati ibyo ntabwo biri buze kubaho umuzimu cyangwa se igiroho y'uyu mukobwa ati none se wa mukobwa we kwa ibintu byose bishimishije urimo kubikuramo mu bigomba gukorwa ngo mbese utwo nitwe tuntu twakamushimishije gukora none Betty kubera ajya kubikora mu buryo bwe ngo ntabwo biraba bishimishije ngo fani zose arabazikuyemo nyine nta byishimo birimo uburyo ari bubikoremo umukobwa amubwira ati ubu ni ubuzima bwanjye turimo kuvugaho bityo rero amategeko ni ayanjye ngo agende akore misiyo byibura azikore mu buryo bwe ariko uyu mukobwa ntamupose singe ngo amwinjiremo kuko namwinjiramo Betty ari buhite apfa ati niba utagiye kubikora muri ubwo buryo cyangwa se tutari bubikore mu buryo bwanjye nshaka ushobora kugenda ukajya guprocessinga undi muntu ku ruhande umukobwa suki yarabyumvise afata oke ibyo uvuze byose nibishake nibyo Betty yibukaga kumba kuva mbere hose yino ni misi yarimo nta rukundo amwenyura reba uyu mugabo Ajay avuga ati biri interesting rwose bino bintu biratangaje ati nana se ni ibihe bindi bintu washakishije kuri njyewe cyangwa se ngo ni ubuhe bushakashatsi washakishije Betty ati ndabizi nyine kuko unze gufasha abanyeshuri bameze nkanjye kugira ngo babone amanota meza mwarimu arabyumva avuga ati ya uko ni ukuri nyine tubisange uravugisha ukuri rwose niko bimeze ati nanasomo nitirimo kuvuga ku bijyanye n'amanota wavuze ko ngo amasomo yanjye ngo ajya kugora cyangwa se kuyumva biba bikugoye Betty azunguza umutwe avuga ati niko bimeze umwarimu avuga ati oke rero nkuko nabikubwiye atangira kumusobanurira amubwira ngo iyo uri kudiringa cyangwa se ufite ibibazo kubikora ku ma equation ari simultaneous abantu mwageze mu bintu byo kwiga imibare mwarabyumvise ako kanya ka gakobwa ka Annabelle twigeze kubona karyamana na n'icyo wapfuye kaje ahangaha kuri uyu muryango nako gafite ishashi ndetse kageze hano kabona Betty ari kumwe n'uyu mwarimu barimo kuganira akomeza amubwira ku bijyanye n'iyi equation kabagahagaze hariya ku muryango mwarimu agiye muri ibyo bintu avuga ati none akankwereka ibyo abyama equation y'ukuntu biba bimeze Betty aramubwira ati ariko nyakubaho ibiryo byawe birimo gukonja byaba byiza aka kanya ubanje kubirya noneho ibyo byo kunsobanurira ukabinsobanurira nyuma bigaragara ko hari ikintu uyu mukobwa Betty byanga byakunda ashobora kuba yateze muri ibi biryo Ajay avuga ati oh urakoze cyane Betty avuga ati urisanga n'ukuri nta kibazo mwarimu atangira gutora kuri ibi biryo kugira ngo aryeho Betty amureba akamwenyura avuga ati karabaye ugiye guhita upfa atarabirya hari uwafunguye umuryango avuga ati ndagusuhuje nyakubahwa Ajay areba hano ku meza umugabo amubwira ati Annabelle ikigoroba cyiza cyangwa se nyuma ya saa sita nziza none se amakuru yawe umukobwa amwenyura
ati nange meze neza reka nizere ko umunsi wawe mwarimu utari stressful cyangwa se nta bintu by'ama stress awurimo beta kareba avuga ati ngawe wakantu ubundi bintu bikurimo nona mwarimu avuga ati urya nta by'ama stress bihari ndagushimiye cyane beti bigaragara ko gahunda ye ipfuye anabera avuga ati nkuzaniye ibingibi nawe ni ibiryo amuzaniye beti arabibona mwarimu avuga ati ah urakoze cyane atari ko ngiye ibiryo bya sasita umundi nari namaze kubibona beti amwenyura ahita avuga ati anaberi mwarimu uramwumvise aravuze ngo ibya sasita bye yamaze kubibona anaberi yumvise bameze nkaho bari nyine bameze nkaho bari guhanganira uyu mwarimu Anabere tavati nuna sepeti ubundi ibi biryo wabikuye hehe ibi biryo ntabwo ari byo wakuye kuri wa mugore ufite agashopo hariya hirya uteke ibiryo biba byanduye nyagasani betaraseka ariko na ajeyi na warabyumva betera mubwira ati wa mukobwa we Anabere ntabwo ukeneye bino bintu kubigeragezanya nanjye cyangwa se ntabwo ukeneye kuba wahangana nanjye cyangwa kunyinira w'imikino nk'iyo ngiyo nko kumuha gasopo ati utandakaza agera bibona Anabere avuga ati yewe reba ukuguru kw'ikinyenzi muri ibi biryo byawe aje yarikanga mu kwitegerezamo ahita asunika bya biryo bya beti beti biro murya avuga ati Anabere ati ndavuze ngo ibyo biryo byawe uzanye hano nonaha bitware nurangiza usohoke ahangaha aje ahita avuga ati oya ibyo birahagije abakobwa birahagije ati none se ibyo koko abyo bintu ni iby'ibiryo murimo kuvugaho cyangwa se ibiryo byatera izo ntonganya zose ako kanya hex yahingutse hariya ku muryango yitegereza abari mwahangaha mwarimo avuga ati urabizi mwese musubire mu mashuri yanyu hex abibonye ahita abona n'uyu mukobwa beti ari ahangaha asubira inyuma beti ahaguruka kubita ku ntebe ati Anabere Christian ndavuze ngo ibyo biryo byawe bifate none aho uhita usohoka igitaraganya umukobwa beti atangiye kurakara ati nutabikora kandi ijosi ryawe ndahita ndirukuramo wa musore hex yahise yinjira asanga barimo gutongana ahita afata beti avuga ati beti aratuza mwarimu avuga ati mwese uko muri mwese ndavuze ngo mutsohokere mu biro igitaraganya beti ararakara ndavuze ngo mugindi none ahariko abanyeshuri basohoka ahangaha kana beri gahita gakira ibiryo bya kari kazanye ahangaha imbere ya ajayi gafata bya bindi bya beti ahangaha beti asohoka ari kumwe na hex amukurikiye misiyo irapfuye kandi birimo ubuzima bw'uyu mukobwa beti iriya roho iri burakare ko uyu mugabo ajayi adapfuye bisobanuye ko uyu mugabo ajayi nawe afite icyazi ku rupfu rwa suki uyu mugabo yasigaye ahangaha ufite utwondo tw'udukobwa ubundi niki hex yaje yiruka cyane arimo gukurubana uyu mukobwa beti amuzana hano ku ruhande jya ku ruhande wagakobwa we uwo mukobwa ufite icyo kibazo beti avuga ati nuko bari cyo mpagaritse ufite icyo kibazo wa musore we hex ni cyo kibazo cyawe ubundi hex avuga ati birabyari ibiki ati njye wona kubonye uri kubera mwiza nyakubahwa ajayi kandi ndabizi neza kuri ya mwarimu umwanguru nuka ari hex beti arabyumva ati none se niwe ukurikiyeho gupfa beti avuga ati cyane rwose ajayi niwe ukurikiyeho gupfa ndetse nta nubwo uzi igiciro cy'ibintu ukoze hariya byo kuhamusohora ntabwo uzi ibintu wangije hex avuga ati ni ukubera iki utabitubwiye cyangwa se utatubwiye umukobwa avuga ati kubera ko ntashobora kubibabwira oke ntabwo nshobora kubabwira hex avuga ati kubera iki se umukobwa ati suki yaje kundeba mu ijoro ndetse avuga ko umubiri wanjye ajya kuwuprosesinga kugira ngo akazi ke akirangirize ibyo bisobanuye ko ndi buhite mpfa na prosesinga kubera ko umubiri wanjye utaraba ugishoboye kuba wabyakira uwari beti kumbe niko bihagaze ati iyo niyo mpamvu ngomba kurangiza kano kazi nkikoreye ku giti cyanjye bivuze ko nta kintu cyo kumuhagarika hex ati ariko urabizi ko udashobora kugenda impande n'impande urimo kwica abantu beti avuga ati kubera iki se ntagomba kubikora aka kanya nintabikora ndi bupfe ndetse nsige mama wanjye muri iyi si ari wenyine nta wundi muntu afite rero kandi ibyo nuza kubitekerezaho neza bashyinguye uyu mukobwa hariya ku ruhande bamaze kumwica hano muri iki kigo twigamo rero icyaha kirabahama rero byanga byakunda uyu mukobwa ibintu ashaka ubwo ari kuvuga suki ibintu umukobwa ashaka agomba kubibona none se ubundi ni ukubera iki ngewe ngomba gupfira ibyaha byabo nyine ngo suki na posesinga uyu mukobwa yaba apfuye azize ibyaha bya bariya ba ajayi nabo bakoranye ibyaha byo kwicira mukobwa suki nyuma yo kuba bashobora no kuba baramukoreye n'ihohoterwa n'ibindi byose ati ni ukubera iki ibyo bintu ngomba kubizira hex yarabyumvise gino ni ingingo ifatika dara yaraje avuga ati guys ni ibiki bijya mbere ahangaha
ati ni biki bijya mbere nimumbwire. Hexa tunga gato kavuga ati aha ni ibyo ngibyo reba Betty na warabibona dara ni incuti cyane byarabaye niba baragiye kubiganiraho simbizi. Ku rundi ruhande wa mugore mama wa Betty ari aha ngaha hari aga comment nabonye ejo bundi kumuntu wavuze ngo uyu mugore ngo yamurebye abona ariwe wari mama wa John na Judy mu mbaraga z'umwijima niwe wakinya kwa Karole yaje ahangaha ameze nk'umuntu urimo kurangaguza ndetse ararangisha ati none se ntabwo ushobora kundangira umuntu umeze gutya n'ibiki n'ibiki yikiriza vate wowe ibintu y'ibyo ngibyo umusore namubwira ati uya simbizi sinzi niba ariko bibeze ariko birangira murangiye ati buri uciye hariya ushobora guhita uhagera nuko nguko basezeranyeho bigaragara ko uyu mugore hari amakuru arimo gushaka kano kantu ubwo nyine turamenye ibyako dara avuga ati umusaza wanje yiganaga n'uyu mukobwa suki ndetse musaza wanje yampaye amakuru menshi y'ibintu byagiye biba cyangwa se byabereye ahangaha muri iki kigo ati musaza wanje yambwiye ko uriya mukobwa suki yari umukobwa mwiza rwose uri aho ngaho kwakunda umuntu aba ari umukobwa mwiza ndetse ari n'umukobwa wishimye cyane uriya mukobwa yari yibereye ubuzima bwe ku giti cye nta bintu byadanje cyangwa se ibintu byinshi yitaho kwakunda umuntu aba ari umunyamahoro ati yari umuntu wishimye kurusha ibindi byose ariko bitunguranye makuru atunguranye uriya mukobwa ngo yaje kuba yababara cyangwa se abantu batangira kubona afite ibintu by'agahinda musaza wanjye yambwiye ko ngo atekereza ko papa w'uriya mukobwa suki yari amaze iminsi apfuye noneho nanone nyuma yaho mama w'uriya mukobwa suki urupfu rw'umugabo we ruramushengura cyane ku rwego rurenze urugero ngo kandi buri abahoze ari abakene cyane ubwo umuryango w'uyu mukobwa suki bari abakene cyane ati bityo rero ndatekereza ikintu Ajay yakoze ari ukumufatirana muri iyo situasiyo yarimo gufatirana uyu mukobwa suki muri situasiyo barimo y'ubukene no kuba uyu mukobwa yamaze gupfusha papa we ndetse na mama we yarataye umutwe atakiri ku giti cye ati biriya bintu nyine murabizi ibyo bagendaga bakora cyangwa se bagenda bakora n'uriya mukobwa Annabelle byo kugira ngo baryamane basambane noneho umukobwa bamuhereza amanota ni dara uri gukomeza kubivuga ati rero ntekereza ko ibyo ngibyo ari nabyo bakoranye n'uriya mukobwa suki nubwo uwo mukobwa mu buzima busanzwe yari umuhanga mu buzima busanzwe ati rero musaza wanjye atekereza ko ngo uriya mukobwa suki bimaze kumubaho nta kindi cyabaye yataye sanse nawe nyine yataye umutwe kuko ari muri ibyo bibazo by'umuryango arangije arahunga ku buryo n'umuryango we bazi ko yahunze bakaba batagiherutse kumubona cyangwa se baramubuze kagakobwa ka Amina karaje aho bari kuganirira gatangira kumva ati ngo yarahunze umukobwa daravuga ati cyane rwose niko bimeze Betty avuga ati ariko ntabwo yahunze twebwe turabizi ko ari mwakiriya giti ndetse nanone kandi ndabyumva neza cyane impamvu uriya mukobwa suki araka yafite umujinya mwinshi cyane dara ahita afata kugeza uyu munsi ntabwo umubiri w'uriya mukobwa yari yaboneka cyangwa se ntibarawubona ndetse na mama we yashenjaguritse umutima ku rwego rurenze urugero Betty ariko nanjye yaba biriya bintu ari njye byabayeho ari nko kuvuga ngo ari nka suki ati rwose ibintu umukobwa suki arimo gukora nanjye nabikora dara ati ubwo rero ushatse kuvuga ngo wagaruka nk'akazi mu nyine keza kari cute ibintu nyibyo ngibyo wara ati ndakwinginze nibikubaho ntuzaza kumposesinga ngo nyinjiremo ari uyu mukobwa dara Hexa avuga ati ariko dore ibintu biri serious cyane wa mukobwa dara ati wakereka mfunga umunwa Betty ati ndatekereza maze iminsi narabaye selfish cyangwa se nitekerezaho gusa sintekereza wenda ku buribwe uriya mukobwa suki yaba afite ariko ikintu nzi neza nuko biriya bintu byabaye ari njye byabayeho nanjye narakara ndetse nubwo narakara gusa kubera ko wenda naba narishwe ahubwo narakara cyane kubera ko mama wanjye yatekereje ko nahunze nibyo bintu bundi bishobora kuba binarakaje uriya mukobwa suki ati rero nanjye narakara kubera ko batumye mama wanjye atekereza ko nahunze nkagenda nkamwihenuraho nkamuta muri ibyo bibazo twari turimo ati kubera ko mama wanjye icyo gihe yasigara atekereza ko ibitambo byose yanambiye byabaye impfabusa kandi yaranyitayeho cyane bishoboka Betty ari kwigereranya nyine n'iyi roho kugira ngo yinjire mu kababaro kayo kandi abyumve ati ndatekereza iyi ngiyi niyo misiyo yanjye ati ngomba gutuma mama w'uriya mukobwa amenya ko atigeze ahunga ahubwo akamenya amakuru y'uko yapfuye umusore Hex avuga ati oke ndabyumva ariko ntabwo dushobora kugenda hariya kugira ngo ducukure ngo ntihagire abantu batubaze ibibazo by'ibyo turimo cyangwa se ngo bibaze ibibazo byinshi cyane ako kanya
kagakobwa ka Amina karaje atari ko mwabantu umwe n'ukubera iki muri abantu bateye ubwoba ku rwego rurenze urugero n'ukubera iki teka ryose muri abantu mutuma abantu bagira ubwoba baraho ngaho abantu biziye kwigira mu mahoro nta kindi cyabazanye nako ibyo nibyo natekerezaga ko ari byo twajemo atari ku iteka mwe bw'umuhora muri gucatinga cyangwa se muri kongorerana ngo ibijyanye n'igiti ngo ibiti ngo gushyira abantu muri koma ngo kwica abantu nibyo biganiriro byawe bigaragara kakagakobwa gahora kabumviriza akakubwira kuvuga ibiti gushyira muri koma urupfu ayimizimu n'ibiki byose bamureba ati iyo mutari kuvuga kubijyanye n'igiti mubo muri hariya ku giti iruhande rwacyo murimo kongorerana kubijyanye n'ibiti mu bintu byose bibaho koko muri iki kigo igiti nicyo muba murimo kuvugaho mwabuze ibindi bintu muvuga ati ubundi kiriya giti ni igiki kikirimo ku buryo aricyo kintu gihora mu kanwa kanyu umukobwa Dara ahita avuga ati wa mukobwa we Amina kuva navuka mu buzima bwanjye bwose ntabwo nigeze mbona umuntu w'imburakamaro cyangwa se utagira akamaro nkawe nicyo kintu musubije ati kuva navuka bitavuga ati ndarahiye umusore Hex navuga ati nanjye ndarahiye mu izina ry'Imana ntabwo nigeze mbona umuntu udafite akamaro cyangwa se w'imburakamaro sinzi niba ariko nabyita mbese utaringira akamaro udafite ikintu na kimwe afite amaze hano ku isi babirahiriraho bavuga bati uyu mukobwa Amina nta kintu amaze Amina ati murabizi amaso yanjye arimo kubareba ndimo kubacunga kandi byanga byakunda icyo kintu nzaza kukibona gahita gacaho kavuti kandi mu nzira ni gende umukobwa daravuga ati ntunyegere se uburyo cyambaye inkweto zirimo kunuka basigara hanga barimo kubiseka bata urabizi uyu mukobwa ubundi mwaretse tukamuhereza ibyo akeneye cyangwa se ibyo ashaka ngo uyu mukobwa Amina bamupangira kamisiyo bamukorera akantu bararebana bituvuga ati ntabwo ndimo kubasha kubyumva byarabaye abanyeshuri baza ahangaha kwiga no kuvuga ngo bamugani nawe abantu barimo kuganira ibiti n'ibiki byose simbize beti yaje ahangaha atangira gushushanya mu gitabo ubona wagira ngo ni ibintu bimucanze ariko mu bintu arimo gushushanya muri iki gitabo ari ibintu byanditseho ngo suki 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 bidafite na sansi ngo suki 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 ndetse wa mukobwa Amina ari hariya ku ruhande bigaragara ko we yiyemeje kuneka aba bakobwa arimo kureba ibyo uyu mukobwa arimo gushushanya akamuneka biturangije gushushanya arisohogera arigendera n'ikayi asigaye iraritse cyane wa mukobwa Amina ahita ahaguruka avaho yarari bigaragara ko aje kureba ibyo uyu mukobwa ahoze arimo kwandika ndetse arahengereza arabibona byose neza cyane akomeza no kwitegereza muri iyi kayi bete yisubirira inyuma bigaragara ko yari ari kujijisha kugira ngo bino bintu Amina abibone barebana baseka cyane bavuga ati nyamara kano kantu dupanze gashobora kugira sinzi ibintu bapangiye uyu mukobwa umukobwa nawe asigara abyibazaho cyane amwitegereza sasa ku rundi ruhande beti yaraje na wa mukobwa Dara bari kumwe ati ntabwo mushobora kubyizera barimo kubibwira abandi bakobwa bari ahangaha ati njyewe na Dara hari ibintu twavumbuye muri iki kigo kandi byadanje si byo Dara siko bimeze Dara avuga ati cyane rwose undi mukobwa avuga ati oya reka nizere ko ibyo bintu muri kuvuga atari ko bimeze beti avuga ati oya ntabwo ari ibyo gusa aka kanya ntabwo turamenya aho ibyo bintu dushobora kubisanga ntiturahabona pe ariko nituramuka tubibonye tuzahita tuba abanyeshuri b'ibyamamare hano muri iki kigo cyose ku buryo tuzaba tuzwi cyane wa mukobwa Amina ari hari ya ruguru arimo kubyumva undi avuga ati ntabwo nshobora gutegereza icyo gihe ibyo bintu byanyu nzabyumvira kugira ngo koko nanjye mbirebe beti avuga ati oya ntimugire ikibazo tumaze iminsi tubivumbuye tubibonye ariko nitumara kubibona ni mwebwe abantu ba mbere muzahita mubibona baganira bakomeza kuganira ati nitubibona tuzahita tubabwira kandi ni mwebwe ba mbere muzamenya ibyo bintu beti ahita areba wa mukobwa avuga ati turaguhayisha we na Dara bivira ahangaha bigaragara ko umukino barimo gukina ari umukino bari kugira ngo bakinishe uriya mukobwa Amina Amina yamanutse hariya aba bakobwa nyine bahoze bari kumva iriya nkuru aza abasanga abagezeho bamubwira bati bimeze bitegere ati barase bari barimo kuvuga ibiki arimo kuneka ati bari barimo kutubwira ngo hari ibintu ngo babonye ngo bizatuma ngo babe ibyamamare ati nta makuru menshi tubifiteho ariko nyine ngo ni ikintu cyadanje bavumbuye kandi ngo harabura gatoya kugira ngo baduhereze amakuru Amina arabyumva ati reka twizere ko umeze neza batangira kuganira bisanzwe Amina ava aha ngaha avuga ati nshya nzabacunga ariko amakuru nzanayamenyasha byanga byakunda
mu ishuri wa mukobwa Dara yahagurukiye mu ntebe arigendera, ariko Amina arimo kumukurikiza amaso cyane, bigaragara ko nawe agiye kujya kumuneka kugira ngo arebe ibyo uriya mukobwa Dara yahoze ari kwandika nawe muri kira gitabo cye cyangwa se mu ikayi. Dara yarasohotse aza ahangaha iruhande rwa cya giti, ndetse nanone kuri iki giti wa musore Hex arahari arimo guhanagura ibyunzwe, bigaragara ko bahoze barimo gucukura. Wa musore Hex arimo gucukura ahangaha, Dara arahamusa ngamubwira ati ujya cukura hariya neza cyane, ndetse nanone wa mukobwa Amina yabakurikiye arimo kubaneka ari kureba ibintu biri ahangaha. Kumbe umukobwa yamaze kumenya ko hari ikintu abangaba bavumbuye, wasanga abangaba bari kubikora kugira ngo baza ahangaha uriya mukobwa Amina babone, bahita akeka ko ikintu bavumbuye ari ahangaha kiri. Abatoya mpereza igitiyo nanjye ncukuresha, atawa ntago zigucukura, zana ahangaha nicukurire. Amina arabibona ahita vanga ahita yigenda, bigaragaza ko amakuru yashakaga yabonye babibonye. Hex ahita akira igiti haravuga ati turamufite turamuhaye, sinzi imikino bari gukina nicyo bishaka kugeza ahangaha. Sasa ku rundi ruhande mama wa Betty amubwira ati uribuka amadamu Kofuko yavuze ko ngo Suki ari roho ikurimo cyangwa se ari roho igikunda kukwataka. Wa mugore duherukanye aza ya roho Suki ikamukorera ibintu akabatereka, reka reka nigendere da Betty arikiriza. Umugore avuga ati rero ati nyine nagende imwe kugenda nshakisha izina ry'umuntu ushobora kuba yitwa Suki. Kumbe cya gihe uyu mugore arimo kurangisha bakamurangira, we yahise atangira gushakisha umuntu witwa Suki, agenda abaza abantu batandukanye ati naje kubona umugore cyangwa se naje kugera ku mugore. Umugore ambwira ko iryo zina Suki cyangwa se umuntu witwa Suki yari umunyeshuri mu myaka yashize wigaga ku kigo namwe mwigagaho. Umugore yambwiye ko uwo mukobwa Suki ngo yahunze iwabo ahunganye n'umusore, bya bindi abakobwa nyine bahungane n'abasore wenda bagiye kwibanira ibintu nk'ibyo ngibyo. Ati nuko byagenze, Betty arabyumva ati icyo gihe mama we wa Suki yarategereje arategereza, ndetse nanone akomeza gutegereza yarataye umutwe. N'uyu mugore uri ahangaha, ndetse uyu mugore nyuma y'uko umukobwa wa Suki agiye yakomeje kurangisha nawe agenda impande n'impande ashakisha kugira ngo arebe ko yabona umukobwa wari ko aramubura. Nta makuru gupfusha umuntu ukamubura bikagenda noneho ntunamenye ko yapfuye. Uyu mugore yageze ahangaha amera nk'umusazi byadanje, cyane ko noneho yari ifite n'ibibazo by'uko umugabo we nawe yamaze gupfa, mbese uyu mugore yataye umutwe devastated ku rwego rurenze urugero. Ati mama we yakomeje gutegereza kugeza igihe umukobwa we Suki atigeze agaruka. Ati rero icyo gihe nibwo uyu mugore mama wa Suki nawe yashenjaguritse umutima cyane kubera ibibazo yari arimo. Ati uriya muryango ibintu byababayeho nagahoma munwa cyangwa se nabanyamwako. Ati nukuri bira ni ibintu biteye ubwoba, bicuranga nyine barimo kubiganiraho. Uyu mukobwa Betty nawe abasha kubyumva kuko uyu mukobwa Betty yahoze ari no kuvuga ko byanga byakunda, yishyize nyine mu mwanya w'uriya mukobwa Suki akabyumva. Ibaze mama wa gutekereza ngo wahunganye n'umusore mukagenda kumbe warapfuye ntanabimenye. Betty yaje ahangaha mu cyumba aje kuryama kugira ngo arebe byibura ko yatora gatotsi, ndetse ubuni nabwo buryo asanzwe muri iyi minsi akoreramo bwo kugira ngo aganire n'uriya mukobwa cyangwa se iriya roho y'uriya mukobwa wapfuye Suki. Yafunze amaso aza ahangaha barabonana, Suki aramureba. Betty amubwira ati ndabizi urarakaye cyane cyangwa se urababaye ufite umujinya misiyo yapfuye. Suki amureba cyane ati nukuri ndabizi aka kanya urarakaye cyane. Ati ariko nanone ndanabizi ko byanga byakunda ugomba kwihorera nyuma y'imyaka yose yabayeho cyangwa se imyaka yose ishize. Ati mama wawe yarapfuye, ntabwo wabashije kukuba wamubwira ko utahunganye n'umusore kubera ko n'ubundi nawe wari wapfuye. Rero aka kanya nubwo wiyumvamo ko wakererewe cyangwa se igihe cyatinze, ariko njye ntekereza ko utakererewe. Nshobora kugufasha wa mukobwa wa Suki kugira ngo ubone ubutabera. Umukobwa azunguza umutwe ati nshobora kugufasha umubiri wawe ukaza kugaragara abantu bakawubona aho bagushyinguye. Nshobora kwerekana n'ibimenyetso cyangwa se nkagenda ngahimba ibimenyetso nkabikira hariya nyine bishobora gutuma umuntu wese wagize uruhare muri ibi bintu ashobora kugaragara agafatwa. Umukobwa amubwira ati oya ibyo ngibyo hoya ntabwo bishoboka ndabyanze. Betty amubwira ati umubiri wawe ushobora gushyingurwa mu cyubahiro bakagushyingura neza, ushobora gushyingurwa iruhande rwa mama wawe. Mama we yarapfuye nyine yishwe na hatatake, yashenjaguritse umutima kwa kundi umutima ufata umuntu agahita apfa. Ati nshobora gutuma bagushyingura iruhande rwa mama wawe aho mama wawe ari, mbese mukaba muri kumwe. Suki aramubwira ati oya ndavuze ngo hoya ndavuze ngo hoya. Betty avuga ati reba Suki
uyu mujinya ukomeje kuwugumana muri wowe cyangwa se kuwigumishamo, ubutabera ntabwo uzigera ububona. Nanone kandi umubiri wawe wapfuye ntabwo uzigera gusubiramo, wenda ngo ushobora kuzuka. Umubiri wawe wapfuye ntabwo ushobora kuwusubiramo. Sucya amubwira ati ndavuze ngo hoya, ibyo bintu urimo kuvuga ntabwo ndimo kubyumva. Mbese uyu mukobwa ashaka ko abantu bamwishe nabo bicwa, misiyo igomba gukorwa. Bya bindi bantu bahano ku isi, twebwe turi hano ku isi twigirishwa ngo inzira karengane, ngo kubabarira, ngo ibiki n'ibiki, bino bintu bijya bindya ahantu. Umuntu yaraye mu cyango ariko ngo kubara ngo turi hano ku isi ngo kubabarira, bino bintu ntabwo njya mbishyigikira rimwe na rimwe. No, hano ndi ku ruhande rw'uyu mukobwa. Suki nushake ntuburi kumwe nanjye, ariko ngiye nshyigikiye Suki. Bino bintu ni ukuvuga ngo urupfu rw'uyu mukobwa Suki rwateye ibintu byinshi cyane, harimo n'urupfu rwa mama we. Betire ari kuzana amarangamutima ngo ugashyingurwa ikize. Umukobwa Suki amubwira ati wa mukobwa we Beti, uzi ikintu nshaka? Njyewe nshaka bariya bantu bose bishe generasiyo eshatu zose. Ngo bishe generasiyo eshatu. Ati bishe mama wanjye, barangije baranyica bica n'umwana nari ntwite. Bigaragara ko bari abagabo babarimo basambanyaga uyu mukobwa, bari baranamuteye n'inda, ndetse nanone bamwicanye n'umwana yari atwite. Ibyo rero umubwira nawe ati njyewe ntabwo nshaka ko bagenda ngo bajye muri gereza bakiri bazima. Nshaka ko basakuza cyane mu kababaro, cyangwa se bababara cyane bakajya basakuza bagasaba imbabazi, cyangwa se bakinginga ariko ntihagire umuntu bumva. Nibyo bintu njyewe nifuza nonaha. Umukobwa Beti yarabyumvise, ndetse uyu mukobwa Suki mu gusakuza bya bijwi bye twatangiraga episode ya mbere, umukobwa Beti yumvaga bitangira gusakuza ahangaha, bigaragaza umujinya mwinshi n'amajwi yo guseka. Beti arabyumva ati wa gakobwa we, ndabona utari redi cyangwa se utiteguye. Kandi risika arazizi, niba atiteguye kumuhorera aramwinjiramo amukorere possession, Beti ahita apfa. Ibyo ari kwigirishwa ntabyazi. Ati ndabona amahitamo yawe wamaze kuyafata, ndetse abivuga yazanye na ya majwi twa tujwi tubi cyane duteye ubwoba. Ati ndabona warangije kwihita, umukobwa yahise amwinjiramo. Nyagasani, wa mukobwa Suki ahisemo gukora possession, bivuze ko Beti wacu agiye gupfa we. Nyagasani, nyuma yo kumwinjiramo ya roho yabyutse ifite ubuzima mu isura ya roho cyangwa se yuriya mukobwa Suki. Bigaragara ko Beti uyu ari Beti ariko utakiri Beti, nibwo buryo nabivugamo. Umukobwa Suki abyukiye mu cyumba cya Beti. Nyagasani, muri nifomu bamwicanye, ndetse mu isura ye nyine nka Suki. Bigaragara ko Beti ibyo bishobora kuba birangiye, aka kanya umukobwa Suki akaba agiye kwihorera. Narakazanye sasa muri iryo joro. Sabaro ari ahangaha arimo kwayura cyane, imbeho ni nyinshi rwose, akazi kameze nabi, ni umusekirite ahangaha. Uyu mugabo Sabaro nyagasani ari ahangaha, hari ibicucucucu byatangiye kumutambukaho, ndetse hano hatangira kumvikana ya majwi, ndetse aya majwi akomeza gusakuza cyane y'uyu mukobwa cyangwa se ya roho Suki. Harimo na ka kantu k'agaseko kabi cyane. Sabaro bino bintu yarabyumvise, agakobwa agaseka hari uwatambutse ahangaha ku muvuduko mwinshi cyane. Nyagasani Sabaro mu kwitegereza neza yumva amajwi, ariko atarimo kuyareba neza, hari uwaje hariya imbere. Sabaro nta kindi yakoze yacanye itoroshi ya telefone. Mu kwitegereza yasanze umukobwa Beti cyangwa se yabonye umukobwa Beti arimo kwaka amaso yambaye imyenda isanzwe. Beti ahagaze hariya. Nyagasani, n'ibiki bigiye kuba? Reba hano hasi kandi ku ibute ya like. Nibuga kunze ukande no kuri subscribe. Ya nkuru yitwa umukazana wibanga nakubwiraga, reba nyishyize hano ibumoso uhite utangira kujya kuyumva, ni nziza cyane. Kuri episode ya mbere nagakuru keza cyane rwose, wakuramo akantu k'agasomo keza cyane ugahita ukumva. Imana ibahe umugisha. Nimero ni ya yindi 0788257188. Reka nizere ko ibikorwa byanyu biri kugenda neza umunsi ku munsi, episode ya gatandatu ntizagucike, ndetse ndabakunda cyane ku rwego rurenze urugero ku mutima cyane.